Polisi irashe abapari mu karere ka Rulindo, umurenge wa Masoro, akagari ka Nyamyumba, umudugudu wa Kabuga. Aha niho byabereye, ngiye kubagezaho amakuru arambuye. Ikaze, ndi umuvugizi wa rubanda n'umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru Pero. Ese ibi byatewe n'iki? Dore ukuntu byagenze, uko byagenze, impamvu polisi yaje kurasa aba bapari. Abapari ni abantu bacukura, bakora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Impamvu byatangiye gutya bigatuma barasa aba bapari ni uko Faustin yari umwe mu bagize abangaba, muri aba bapari bacukura mu binombe by'amabuye y'agaciro. Noneho ubwo bagiye kwiba amabuye y'agaciro mu buryo butemewe, nibwo abarinzi babirutseho, uyu Faustin aza kugwa mu gikingo, aza kuvunika, bamujyana kwa muganga, aza gupfirayo. Noneho mukuru we bari kumwe n'abandi baza gukora imyigaragambyo muri aka karere ka Rulindo, mu mudugudu wa Kabuga. Nibwo baje gukora imyigaragambyo ko bagomba kwihorera. Nibwo batangiye gukora imyigaragambyo, polisi nibwo yahageze, batangira gutera polisi amabuye, bayihata amabuye n'amacupa y'amavide banyweye basinze. Polisi nibwo yabonye bikomeye, ihita irasamo umwe, yaje kwitaba Imana, abandi baza gukiza amaguru bariruka. Ikaze, niba ugeze hano kuri YouTube, kora subscribe, ukore like, comment. Ibyifuzo n'ibitekerezo ni ingenzi. Hano dutanga amakuru yizewe 5 kuri 5. Aba basore rero, iyi myigaragambyo bakoze byateye inkeke polisi, niyo mpamvu yahise ifata umwanzuro wo guhita ibarasa. Yabanje kurasa mu kirere amasasu abiri, babona ntabwo bari gutuza, ahubwo bari kongera ibisazi, nibwo bahise bahitamo kurasa umwe, noneho abandi baza kwiruka. Aba bapari ni abantu bacukura amabuye y'agaciro. Ikindi, niba utararebye videwo zigiye zitandukanye, amakuru tugenda tubagezaho, wagenda ukayareba. Tubagezaho amakuru yizeye 5 kuri 5. Ariko igihe uyu Faustin yagiye kwiba amabuye y'agaciro hamwe na bagenzi be akaza kuvunika, hari ku itariki 5 z'ukwa 10. 5 z'ukwa 10 nibwo yahise aba ajyanwa mu bitaro. Ariko aba ngaba, impamvu bagiye aho ngaho kwigaragambya, bari bagiye kureba umuntu ukuriye ikinombe cy'agaciro, ibinombe by'amabuye y'agaciro, ubikuriye niwe bari bagiye kureba, watumye gukora impanuka niwe bari bagiye gushaka.